yakira bakaniyakira ariko ubu ntibafite aho bahera kwiyakira icyakabaye kibahuza ngo biyakire ahubwo kirushirizaho kubatandukanya mpangara nkwangara neza cyane perezida Waruta urakoze cyane ku bw'ingingo uzamuye duteye ingingo rero mu gihe habura igihe gito ngo z'umukuru w'igihugu yemererwa n'itegeko nshinga zirangire hanyuma hatangire gukurikizwaho ingingo ya manda y'imyaka itanu itanu ariko twe nk'abaruta burya iyo mvugo wavuze inyibutsa ya nyerere nyerere ajya kurangiza manda ya igeze gufata indangururamajwi mikoro aravuga ati ndambiwe abaturage batarya ndambiwe abaturage batabona inguzanyo ubwo ndambiwe abaturage bicwa n'ubushomeri ubwo yari ari kuvuga ko ngo yahagaritse imikoranire na Amerika akaba yariyomoye akajya kuba Rusiya nawe mu gihe yazamuraga ingingo isa niyo wazamuye wavuga ati ndambiwe ishimuta ndambiwe gufungirwa inzira ndambiwe ubushomeri bw'abanyarwanda ndabivugiye iyicarubozo gukinisha abantu kubagira batirya bahanya batindi n'imiguta mu bintu urambiwe n'ibyo ngibyo ngo bigutera icyo n'iki n'ibyo ngibyo bikuza gusinzira nawe uti ndabije wongeye ita ndambiwe leta y'agatsiko gato ibyo bintu se bihurize no kuba igihe kirekire kugira ngo wongere wigaragaze ko koko ugifite inyota yo kugira ngo ugire icyo uhindura mu rwanda kuko abantu benshi twibaza ingingo kubera yuko tubona yuko iyo umuntu atinze ku butegetsi si ukurambirana gusa abantu baramuhaga erega kuko impamvu tubivuga harimo umugore ntawamuzi harimo umugore wo mu majyaruguru kugira ngo yigeze gufata mihigo ahagarara imbere y'abaturage aravuga ati jya kuba perezida ubwo yabwiraga Paul Kagame umwicaye wawe amubwira ati rwose nuvaho ukaryara we tuziyeho none uwitwa Munyampeta Jean Damascene Munyampeta wo mu ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi ariko rikorera mu Bubiligi ngira ngo ni perezida y'imanzi yigeze kuvuga ati ko Kagame ataza ku butegetsi imbere u Rwanda rwari ruriho n'ubu ruriho kandi ruzahoraho umuntu umwe si we kamara noneho ko se mbere atari yazeho biyahure ubwo navaho baziyahura inshuro ebyiri tukibaza ati ni gute byashoboka ko muri iyo myaka yose ntawe urabona wari wamusimbura abandi bati ntawe ukihindura ikipe itsinda bamwe bati ni umusaza twiyitirimo ngo arashoboye aba izo mvugo zinyuranyuranamo igihe kirageze kugira ngo uhishuhishe uvane urujijo ugaragaze ko koko uri ingangare asumbye zose nyine witeguye kuyobora u Rwanda kuko abantu benshi baravuga bati iyo bitinze iyo igihe cy'amagambo kivuyeho hakurikiraho igihe cy'ibikorwa uriteguye urabibona ute urumva uzagaruka ugiye kuhindura cyangwa se dutegereze 2034 bwo imyaka itanu bizaba birangiye yego turiteguye oya twe twarahagurutse twaje guhindura ibintu mu rwanda n'ubutegetsi haza ubuyobozi nyabuyobozi n'abayobozi abayobozi nyabayobozi baze abategetsi baveho hanyuma abo bavuga ngo baziyahura nuko bashobora kuba baratangiye ibisega bavuga ngo twajya he zihinduye imirisho ubwo rero bakaba basangiye amateka ashaririye ahatari meza batabika mu bitabo by'amateka bavuga ngo bakurikiranwa n'inkiko nyuma niyo mpamvu bafite impungenge yo kuba wenda baragize uruhare rwo gukora amateka mabi kandi bari bafite igihe cyo gukora amateka meza bakaba bicuza bafite ikidodo ku mitima yabo ariko abo bose turabahumuriza n'iryo hahamuka barimo rwose tuzaribakeza mu byubahiro byose tukubaho nk'umuntu w'umukuru w'igihugu mushya baziyahura koko kujya ko umuntu avuga ngo nuko tuziyahura nawe urabyumva baziyahura noneho bazitera imbugita
ntabwo bakwiyahura kubera abantu bari babari maso abazabarinze umutekano bakajije umutekano ikindi isi yabaye umudugudu ntabwo ibyo byashoboka mu gihe atagize nabi yaba yiyahuzwa n'iki ubundi abanyarwanda bava mu bwiza bajya mu bundi yaba adashaka ko impinduka iba ibyiza by'ibihekane biza mu bindi hano ntaribagirwa hari ikibazo twibaza ariko ibyo ngibyo tubisanisha n'umuco w'ikinyoma w'imunogoje wa wundi uvuga ko abantu bafite akayihe ko kubeshya barabeshya bikaze kuko ubusigaye baza umuntu ati ariko se umuntu atukora iyi ati bahora n'icyo tise nshanguriki ati ko ntakaze ati ntabirenze agashaka ubwo yaba ari nka minisitiri akagera ku rwego n'abitubagana akabifeme akabica amazi akavuga ati wahora n'iki se ati nkora iki ko ngo ni ukubeshya beshya ngo mba mbeshya beshya ngo umuntu ngo abazerera ari aho ngaho ngo abeshya beshya ngo ntabirenze ngo guteka imitwe muri kigali ngo se ngo nyakubahwa ngo urarara hehe ngo nanjye sinzi aho ndi burare ibyo bintu ni bya bintu wabonye kare nk'umuhutu uravuga ati icyo ni cya kinyoma cya semuhanuka cy'igipindi ibipindi byawo byarenze urugero ku buryo umuntu asigaye akubeshya ko bwije kandi ari kumama akakubwira ngo babayeho neza kandi inzara itemamara ubukene buvuza ubuhuha ubushomeri bwarisha abantu bakabesha bagatekinika ngo igihugu ngo kimeze neza ngo gifite umutekano kandi buri munsi batundira abantu mu magereza atandukanye ubushimusi no kuburiza abantu irengero no kwa kabuga hose haratsindagiye ni wawa nabo ubwabo barabiyemerera kwa aho hantu habaho ni ibigo by'ubukerarugendo se